Abanyamakuru barimo guhugurwa ku kwifashisha ikoranabuhanga mu mwuga wabo kuko muri iki gihe ryihutisha guhererekanya amakuru rikoroshya no kuyabona gusa ariko kubera ikoranabuhanga hari ibitangazamakuru bikora biharanira gutangaza inkuru bwa mbere Umufaransa Silver Henri Cissé umaze imyaka 35 mu itangazamakuru avuga ko by'umwihariko mu gihugu nk'u Rwanda umunyamakuru atagomba gukora ryo Il vaut mieux être deuxième et diffuser Ni byiza ko waba wa kabiri mu gutangaza inkuru y'ukuri aho kugira ngo wibeshye cyane cyane ukagerageza igihe cyose kuvuga gusa ibyabaye perezida wanyu niwe wagize uti ukuri ntiguhinduka ni ingenzi cyane gutekereza ku nkuru uburyo uyubaka unayitangaza kugira ngo igaragare mu kuri kwayo nyuma y'imyaka 27 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ihagaritswe isura y'u Rwanda igenda ihinduka umunsi ku wundi n'igihugu kikarushaho gutera imbere Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Jean Marie Vianney GATABAZI asaba itangazamakuru gukomeza gushyigikira ibyiza u Rwanda umaze kugeraho icyo nsaba abanyamakuru cyambere ni ukugira umutima nama mu byo bakora bakagira ndetse n'umutima wo gukunda igihugu cyabo hanyuma bagakura umwuga wabo mu buryo bw'ubunyamwuga hari ibyo abanyarwanda baba bariyemeje gushyira hamwe kuba ku bumwe bwabo nk'abanyarwanda byateza imbere igihugu cyacu ibintu byose birinda umutekano w'igihugu cyacu ibyo ngibyo nibyo numva bakwiye gushyira imbere ikindi no kubasaba yuko bamenye ko abantu bashobora gukora umwuga w'itangazamakuru ariko hari n'abashobora gukoreshwa n'umwanzi cyangwa se n'undi wabagamije kuba yasubiza igihugu cyacu inyuma ibyo byose bakajya bashishoza bakabyo kugendana n'igihe hifashishwa ikoranabuhanga mu kunoza umwuga no guteza imbere indangagaciro za francophonie ni mu ntego z'umuryango w'abanyamakuru bakoresha igifaransa mu Rwanda nkuko bigarukwaho n'umuyobozi wabo Madame Jean Kandama Abanyamakuru turabifuza hoko ubu buryo bushya bwo gukora inkuru zabo zabizanditse zabaye zo ku mateleviziyo kuzikora mu buryo bw'ikinyamwuga ariko noneho bakoresheje ikoranabuhanga ko nabyo babyitabira ariko kandi bakanabikora kinyamwuga turashaka ibiganiro byinshi mu rurimi rw'igifaransa turashaka inkuru zandika inkuru zo ku maradiyo ibi byose bikozwe mu rurimi rw'igifaransa kuko tuzi ko dufite abanyamakuru bazi ubwo rurimi kandi ndetse itangazamakuru banarizi kurikora ndetse kurisanisha n'ururimi rw'igifaransa atari ibintu bikomeye cyane Ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda Antoine Afre avuga ko kuba u Rwanda rukoreshwa n'indimi nyinshi zirimo n'igifaransa ari amahirwe itangazamakuru ryakubakiraho by'umwihariko ritanga umusanzu waryo mu kubaka igihugu yizeza kandi ko ambasade ahagarariye mu Rwanda yiteguye gufasha Moi, ma mission en tant qu'ambassadeur ici, c'est de no gushyira mu bikorwa byemeranyijweho mu ruzinduko rwa perezida wacu yagiriye mu Rwanda. No gukora ku buryo imishinga yose yabiyerekeye iterambere, francophonie, uburezi n'ubuzima yatangira kandi gatera imbere. No guteza imbere kandi ubutwererane mu bukungu. U Rwanda ni igihugu gitekanye kibereye abashoramari. Ni ikintu tugomba kwereka abashoramari b'abafaransa. Donc ça c'est quelque chose qu'il faut faire savoir aux opérateurs économiques français. Umuryango w'abanyamakuru bakoresha igifaransa watangiye mu Rwanda nyuma yaho umunyarwanda kazi Madame Louise mushiki wabo atorewe kuba umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bikoresha igifaransa OIF mu matora yabereye i Erevan mu gihugu cya Armenia muri 2018 Jean Thomas Selimani Shimwe I Kigali